munsi twongeye kwakira Vice President wa Rayon Sport Kayisire Jacques ikaze kuri Rwanda Magazine. Murakoze cyane kudutumira hano kuri Rwanda Magazine. Mu minsi yashize mwakoze igikorwa cyo gutangiza ibarura ry'abafana masaha 48, ubu twavuga ko wenda nko mu masaha 48 mufite abafana bangana iki igikorwa gitangiye? Ngira ngo nkuko twagiye tubisobanura nyine mu masaha 48 ya mbere twahise kukubitiro tubona abantu bagera nko ku 5,000, nyuma y'undi munsi baza gukabakaba mu 10,000. Nk'umufana utariyandikisha kugeza aya masaha wamubwira ko ahomba iki? Umufana utariyandikisha kugeza kuri aya masaha nibaza yuko bituma ikipe ye akunda nk'umukunzi wa Rayon Sport, ahubwo hari ibintu byinshi ihomba. Ngira ngo niya mwarakurikiranye, ubu ngubu turimo turavugana n'abafatanyabikorwa batandukanye, bose baradusaba imibare. Birasaba rero ko abantu iki gikorwa tugikora vuba vuba, abakunzi ba Rayon Sport icyo nicyo tukakikora bitarenze rwose ibyumweru bibiri, kugira ngo n'iryo genamigambi ritandukanye abantu tugende turinoza, nabo bantu tugenda tubonana nabo badusaba imibare tubashe kuyibereka. Hari byinshi bigenewe gukorwa, bigomba gukorwa vuba vuba. Urumva rero siwe gusa, ahubwo muri rusange n'ikipe akunda nyine arayishyira mu kugenda idashyira ibikorwa mu ngiro. Hari abo wenda biri kugora ukurikiza ari amabwiriza, hari uburyo ekipe yateganyije bwo kubafasha wenda mu kwiyandikisha? Burahari, twashyizeho na call center. Iyo ugiye ku kanyenyeri 7 urwego ugakurikiza amabwiriza uhita ureba. Hari aho bivuga ngo kwiyandikisha, hari aho bivuga ubufasha. Iyo uhisemo nimero 3 uvuga ubufasha, uhita ubona nimero iri buhamagareho. Abafana benshi bafite byinshi bibaza kuri uriya mubare babaha, hari igihe bizasaba ko wenda nk'umufana winjiriraho kuri stade? Ni ukuvuga ngo bizanakomeza muri rusange. Nitumara gukora iki gikorwa cyo kwibaruza no kwimenyekanisha nk'abakunzi ba Rayon Sport, hari izindi serivisi zizagenda ziza zubakiyeho. Ni ukuvuga rero ngo umubare 7 ntago ari uwo kwiyandikisha gusa. Ni ukuvuga ngo iki gikorwa nikirangira tuzashyiramo n'ibindi. Hari abagiye basaba ko twashyiramo uburyo bwo gufasha ikipe, ati rwose mudushyiriyeho ubundi buryo bwo gufasha ikipe. Ariko ni ukuvuga ngo ibi ngibi bizakomeza, noneho nitujya mu rwego rwo gufasha ikipe n'ubundi uzajya ukora wenda kuri 7, hanyuma bikwereka aho ugomba gufasha ikipe. Ushaka amakuru y'ikipe 7, ugakanda wenda handitse amakuru y'ikipe ugahita uyabona. Niba ushaka kugura tike mbereho igihe runaka, ukaba wanyura kuri uwo muyoboro n'ubundi wa 7, urwego, noneho ukaba wabona serivisi za Rayon Sport zitandukanye. Niba mbyumva neza, ziriya serivisi mwabanjeho muzongeramo izindi? Tuzongeramo izindi. Urumva ibi ngibi ni ukugira ngo tubanze tukore iryo barura, noneho riduhe n'igenamigambi, kuko niho ubuzima bwose bwa organization cyangwa bw'ikipe bushingiye. Udafite rero imibare y'abantu, udafite igenamigambi, biragora kugira ngo ugire iterambere wakora. Bakunze kuvuga ku bafatanyabikorwa, kubarura abafana, abafatanyabikorwa, hari aho mwakomanze bibabera imbogamizi kubera ko mudafite imibare runaka y'abafana? Henshi cyane. Urumva tumaze amezi ane ahantu henshi twagiye dukomanga. Ngira ngo n'ubu ngubu wabonye ko ngeze hano ntinze, twari dufitanye inama n'abafatanyabikorwa. Urabaganiriza, ikintu cya mbere rero bakubwira bati zana imibare.
ukajya aho ngaho nyine ukagenekereza utari kumurabona buriya Rayon Sport muzanarebe iyo twakinnye twuzuza stade turi benshi urugo rwose hano mu Rwanda rurimo umureyo abantu batatu bahagaze babira barabareyo bakubaze niki kibyerekana niki cyatwereka iyo mibare ukagira aho rero ukabona ntabyo ufite ugasanga rero nta urakomanga bakakwakira ariko bikaza kurangira ntacyo ubashije kugeraho kubera yuko iyo mibare utayifite akanyenyeri amakuru dufite twashakishije bivugwa ko ari part 1 ya escalier cyangwa urwego muri kurira muzamuka iya kabiri ni iyi urabona rero ko nkuko wenda twagiye tubisobanura ibyifuzo naho intege nkeya ziri hagiye herekanwa n'inzego zitandukanye yaba abakinnyi yaba abakozi baba mu kigo umunsi ku wundi yaba abahagarariza fan club nabo bakorana muri fan club bagiye berekana ibyifuzo naho imbaraga nkeya ziri aho rero niho tuzashyira imbaraga ikizakurikiraho nuko ya gahunda y'ibikorwa ariyo twakwita icyerekezo cy'imyaka icumi niyo gahunda igiye gukurikiraho ni ukuvuga ngo mu minsi iri imbere bitarenze rwose uku kwezi turateganya guhura n'abahagarariye umuryango mu rwego rw'amategeko aribo ba fan club hanyuma tubamurikire bya bitekerezo batanze tubere ku buryo twagiye tubishyira mu mbumbe zitandukanye hanyuma babyemeze dukorene iryo geranamigambi turebe se bizafata ngahe uburyo bwo kubishyiramo amafaranga nubuhe aribyo bita financial mechanism umaze kubona cost hanyuma twemeranye n'uburyo ibikorwa bizagenda bikurikirana aribyo mu rurimi rw'amahanga bita sequential of activities donc ibikorwa biraza gukurikirana bite kugira ngo wene n'abadukurikira babyumve nuko twabigabanyijemo inkingi 11 izo nkingi 11 rero zose 10 inkingi 11 buri yose igiye ifite ikigomba gukorwamo ubwo tuzumvikana bikurikirana bite iyo tuvuze kureba uko management y'abakunzi ba Rayon Sport na development yabo harabifujemo kugira amahugurwa y'ibyerekeranye na leadership imiyoborere kubera kurumva uyoboye fan club uyoboye abantu benshi harimo abifuze ko habaho amahugurwa kuri ku ibijyanye na rwiyemezamirimo kubera ko urumva bafite none ishingano zo mu mategeko zo kufata mu maboko entreprise cyangwa organisation nka association Rayon Sport ibyo byose nibyo bagiye badusaba muri governance bimeze bite muri management na administration y'ikigo umunsi ku wundi iyo ni iyindi nkingi hakaba inkingi ya finance cyangwa economy umutungo ngira ngo niba mwarabikurikiye neza twasanze hari hafi imyenda igera kuri miliyoni 800 ni gute noneho twakora ku buryo tuva muri miliyoni 800 tukazamuka tukagira tukanisagurira aribyo bita reserve ngira ngo murabikurikira neza mwabonye mu gihe cya covid FIFA yagobotse ama federation nuko bari bafite reserve ariko se ni gute tantu twakora Rayon Sport ushobora kuva muri iyo nyanja y'amadeni none wahubwo ukihaza ukigira ku buryo ushobora no gutangira none gukorwa no gukora n'ibindi bikorwa ibyo rero biri muri inkingi ya business na finance na economy hakaza indi nkingi rero y'umupira football ariyo ari naho Rayon Sport football club ibarizwa ejo hashobora kuza basket ejo hashobora kuza volleyball abanyamuryango bashobora kuvuga bati tuzanye Rayon Sport y'amagare aho rero muri sport harimo za intervention zihari hari ikipe nkuru hari ikipe y'abana hakaba inkingi y'ibikorwa remezo hari ababifuje yuko hakorwa ibikorwa remezo buriya n'iri ya bisi niho tuyishyira mu bikorwa remezo
ibibuga by'abana, ibibuga by'imyitozo y'ikipe y'abakuru, hakaza indi nkingi ijyanye no kubaka ubumenyi ubw'aba staff, ubw'abakinnyi batandukanye, hakaza ikoranabuhanga, ngira ngo byo nyine byaranatangiye. Hari izo za Rayon TV, hari gukora database y'abafana ba Rayon Sport, ibyo byose tubibarira mu ikoranabuhanga ICT. Hakaza indi nkingi ijyanye no kureba uburyo habaho relation nziza ya Rayon Sport nka institution, no kujya ikora communication ku bakunzi bayo, aribyo bita public relations na communication. Udukurikiye uwo ari we wese abyumvise arumva ko imishinga ari myiza kandi ifite structure cyangwa ihamye, ifite icyerekezo. Ariko hari abari bakubwira ati Rayon Sport ni y'amanota atatu, igice cy'umupira cyo muri kugitegura gute? Rayon Sport FC ni igikorwa nyamukuru, ni ikipe y'umupira w'amaguru, kandi buriya ibi byose turabikora ariko biraganisha kuri ya ntsinzi yo mu kibuga. Ni ukuvuga ngo kugira ngo n'abafana ba Rayon Sport babyumve neza, n'umutoza arategura, utegura match, urumva uyitegura kwa mbere, ukayitegura kwa kabiri, kwa gatatu, kwa kane, kwa gatanu, kwa gatandatu, ukabona igisubizo cy'ibyo wateguye. Ni ukuvuga rero ngo uhera mu gikoni utegura, noneho ukazaza wenda gushyira ibyo wahoze utegura mu gikoni ukaza kubishyira ku meza bihiye neza. Ibi rero turimo niko gutegura yansinze ku kibuga. Ntago rero wavuga ngo uzatsinda umukino utawuteguye. Ibi byose turimo gukora, wumva byo gukora ibarura, wumva ngo gukomunikana n'abakunzi, gutegura imiyoborere, gutegurira management y'umunsi ku wundi w'ikigo, gushaka sekreteri, gushaka abakozi, ibyo byose ni ukugira ngo ikipe itegurwe neza, nigera ku kibuga izabashe gutsinda nta mbogamizi. Komoje ku kintu cya sekreteri, ndabyibuka Rayon Sport igomba gushaka umunyamabanga, niko byari biteganyijwe, niko mwatangarije. Bigeze hehe? Ni umuntu uzaba yujuje iki? Azaba ari umunyarwanda, azaba ari umunyamahanga? Jye mubigeze. Twabanje nyine gutegura izo nkingi arizo zivamo programu y'ibikorwa cyangwa gahunda y'ibikorwa y'imyaka ibiri, itatu, ine kugeza ku myaka icumi, kubera ko ibyifuzo byari byinshi bisaba imyaka myinshi. Ubwo rero icyo twabanje gutegura, ese azaza ubundi akora iki? Urashaka umuntu ukora iki? Icyo gukora rero nicyo twabanje gushyira imbere. Ubu ngubu gisa nkaho kimaze gufata umurongo, hasigaye kubyemeranyaho na ba nyiri umuryango wa Rayon Sport. Hanyuma twarangiza rero ni ugushaka umuntu uzaza gukora izo nkingi cumi n'imwe twateguye, zemejwe n'umuryango, hanyuma akaza akazishyira mu bikorwa. Ubwo rero agomba kuba afite ubumenyi butandukanye, wumvishemo ko twavuze imiyoborere ariyo governance, harimo management y'umunsi ku wundi, harimo football, harimo public relations, harimo ICT. Ni umuntu uzaba ushobora rero gukordona cyangwa guhuza, umuhuzabikorwa w'ibyo byose, kugira ngo institution nka Rayon Sport n'igikorwa cyayo cya Rayon Sport FC bibashe gukorwa neza. Uko mubibona mu Rwanda arahari? Barahari. Bwo tuzakora itangazo, hanyuma abumva babishaka bazapiganirwe, hanyuma ngo uzatsinda azagira azahabwe gukora iyo mirimo. Akazi ubwo yazatangira ryari? Ko wenda na champion ishobora gusubukurwa igihe icyo ari cyo cyose. Nitumara nasobanuye ko nyine tuzahura n'abayobozi ba fan club, tukemeza gahunda y'ibikorwa, nicyo bizafata n'uburyo bwo kubifinansa, hanyuma noneho nitumara kubyemeza tuzahita dutangira icyo gikorwa cyo gushaka uwaba umunyamabanga uhoraho.
champion ishobora gusukurwa igihe cyo ari cyo cyose nko nabivugaga Rayon Sport yiteguye gute hari abakinnyi mutega yakongeramo hari aho mutega yagusezerera nkuko twahuze tubivuga nyine championa ni itangira twebwe turiteguye ubwo nkuko bisanzwe hajyamo gahunda cyangwa iminsi mike yayo kugira ngo wongeremo abandi bakinnyi icyo gihe tuzabikora twa gahunda yabyo iri ku murongo ngira ngo mwabimenye ko iranzi ubu atagihari hari mirafu nawe utagihari iyo ni imyanya itarimo abakinnyi tugomba gushaka uburyo basimburwa murakoze cyane ku kiganiro tugiranye murakoze.